Umuhanzi Bruce Melody imvugo ye niyo ngiro koko, nk'uko yabivuze yuko i Musanze yakiriye umuhanzi The Ben, akamanza akamushyiriramo imiyaga, n'ubundi koko yabigaragaje. Nyagatare yakoze ibitangaza bitarabaho, ibitangaza atigeze akora mu bitaramo bindi byose yigeze akora, aho yakubise inkoni z'imbaze. Ababaye abashumba mwebwe murabizi uburyo ziriya ziba zimeze, yazimuvutaguye rwose, ubundi karahava. Wowe se ntubibona mu mashusho? Niba ugira ngo ndakubeshya, kurikira ibitaramo uko byagenze. Naho se Lucky Nzeyimana we wiharaje kwikura ikoti akaryambika abantu bari ku rubyiniro, uramuvugaho iki? Kurikira videwo neza. Nk'uko bisanzwe i Musanze ubushize, Lucky Nzeyimana yikuye ikoti aryambika umwe mu babyinnyi bari aho ngaho ku rubyiniro. Uyu munsi nabwo i Nyagatare yaryikuye da, aravuga ati: "Ndaguhaye." Aho yaryambitse umukobwa wari ku rubyiniro ubwo yarahatanye n'umusore nyine barihatanira, ariko byarangiye umukobwa aryegukanye. Lucky Nzeyimana nawe aka ni agashya kiwe mu bitaramo nk'umu MC cyangwa nk'umushyushyarugamba. Aha icyo nkwisabira, kora subscribe kuri News Show TV, kubera yuko dukeneye kugira ngo tuzamuke tugire 1K subscribe, ubundi tujye tubagezaho ibyishimo, tujye tubagezaho ibyiza bidasanzwe, ibyiza mwifuza kubona kandi ku gihe. Ngaho kora subscribe, like, share na comment. Tuzasubire ubutaha mbagezaho amakuru y'ibindi bitaramo bikurikira bya Summer Country Tour. Murakoze cyane. Ntugende utakoze subscribe, like, share na comment. Ibihe byiza ndaba. Ngaho kurikira uburyo yikuye ikoti maze akaryambika uyu mukobwa urimo kubyina aho ngaho ku mugaragaro, b'abahanzi b'umuziki nyarwanda bose babireba. Gusa uyu mukobwa nawe yari yakanyujijeho pe, yari akwiye ibihembo. Kurikira videwo uburyo yikuye ikoti akarimwambika. Nyabuna ntubure gukora subscribe, like, share na comment.